Muraho neza, reka tubereke nanone ikibanza nkuko bisanzwe nemiri hano ni kuri Key Property Rwanda rikambaye ikaze. So uyu munsi rero turi Kanombe mu Busanza ahantu bahita Gakarokombe niho turi mu mudugudu waho. So kuza hano rero uca hano wana ugeze kuri Police Radari ukamanuka ahantu abantu bavuye Nyarutarama batuye, uramanuka gatoya ni nk'intu 5 uvuye kuri kaburimbo yo kuri Police neza. Ubona ko duhagaze hano murareba hakurya yanjye ku musozi iriya ni Police ya Busanza mwakorera ibizami. Ubona hakurya hano bari kubaka ibitaro bikomeye bya mpuzamahanga by'Abahinde. Urumva ko rero ni ahantu hari gutembera cyane. Aho tuje kubeka iki kibanza muze tubereke ikibanza cyiza kimeze neza muri quartier bari kubaka, wana ko bari gutura amakadastre hasa neza kandi na etage hano biremewe. Ni muri R1 ushobora kwasha kadastre cyangwa se ukahashyira etage. Reka mbatembereze rero murebe, wana ko hano inyuma yanjye dufite ikibanza rero gifite ubuso 345. Urumva ko ni ikibanza cyiza 345 turi gushaka, cyangwa se igiciro ni $25,000 kandi zirimo ibiganiro. Urumva ko ni amafaranga meza. Ikibanza cyiza ubuso bunini muri R1 wahashyira kadastre cyangwa se etage ubuso 345. Urumva ko ni ikibanza cyiza. Bikorwa remezo birahari, abantu bari kubaka mwajye mubona neighborhood hirya yanjye uko bimeze, wana ko birasa neza cyane. So uyu munsi rero ushobora kuza ukaduhamagara umuntu ushaka kwiyubakira cyangwa se kubika amafaranga yawe, ushobora kuza tukaguha kino kibanza ukabasha kukigura kuri $25,000 zirimo ibiganiro. Wagura iki kibanza ahantu heza cyane kandi hari gutera imbere, ahantu hatuwe hari quartier nziza nkuko mwagiye mubibona. Ni karibu rero, duhamagare kuri nimero ze kuri screen uyu munsi tugusurisha. Ni karibu. Kifite 345